Aha niho abaturage basanze umurambo wa kapiteni umusore w'imyaka 25. Bikaba byatumye habaho urugomo rwo kurwana wenda hakaviramo n'impamvu y'urupfu. Ariko ni umutekano ni nko mu yindi mirenge cyangwa se utundi tugari. Amakuru aturuka muri bamwe mu baturage muri akagari ka Ruhango aremeza ko uyu musore bakundaga kwita kapiteni yaratuye mu murenge wa Kimisagara. Ku mugoroba wa kuri uyu wa gatatu nibwo uyu kapiteni yari yaje mu isabukuru y'umukobwa wari inshuti ye ucumbitse mu mudugudu wa Murambi. Umugabo warucumbikiye uyu mukobwa mu mazu yagenewe amacumbi yemeza ko habanje kubaho ubushyamirane hagati y'abasore bari kumwe n'uyu mukobwa, ariko uyu kapiteni we ntabwo yari abarimo. Baje kuryama bahageze, sinzi ibyo bapfuye ngo barasa nk'abagiranye amakimbirane bararwana. Nyuma yo kurwana nyine barampamagara ndabyuka. Mpageze nsanga umusore umwe waruhari nabasanganye nabo witwa Mbaje utuye Kimisagara, ambwira ko witwa Mbaje ngo barwanye akaba yamukomerekeje. Ndebye namubwira nti rero wagenda ukivuza kuko utaba ahangaha cyangwa tugahamagara inkeragutabara. Mpamagara inkeragutabara ziraza zihageze ababwira ko bashwanye, baramubwira ati wegenda ujye kwivuza. Mbirikiraho gutyo barasohoka mu gipangu baragenda. Ariko uyu witwa kapiteni witabye Imana ntabwo ntabwo nigeze mubona, sinanahamusanze. Ariko bavuga ko ngo ari we babanje kuba barwanya n'uwo ngo witwa bajya bikunda kwita Mbaje. Hari umugabo utuye muri kino gipangu hano hafi waje kumpamagara arambwira ati ko njya nkurubana muri nyobozi, ntabwo namenye umuntu twahamagara ko nsanze imbere yo kwirembo iwanjye hari umuntu wapfiriye. Kuko yamaje arampamagara ndyamye ati uzi ko twagize ikibazo gikomeye hano ku irembo iwawe, ndasohoka. Ikibazo cyabaye ku irembo ati hari imbere y'iwanjye haruguru tindageze ntasohotse nsanga umuntu w'umusore waryamye bamaze kwica. None nagiraga ngo mbarize umuyobozi umuntu yahamagara akamubwira ikibazo gihari. Ndamubwira nti reka mbahamagare mbakubwirira, ntari kureka tubanze tugende njye kureba. Mpita zanirukanka rero dusanga bimeze bwa umuntu aryamye hari yamaze gupfa. Niko numvise bavuga ko yari baje muri aniveriseri muri uwo mugoroba, kubera ko abo bagize aniveriseri barabanaga. Nta kibazo urumva ubungubu ko yagize aniveriseri hakaza abo bandi bahabaye, ariko nta kibazo bagira nawe izumva bakigirana gute batari bakina abantu ko numva ko bose bari bahuriye mu birori. Naba nkubeshye kuko njye iyo nyabasanga mba namenye icyo bapfuye, wenda keka nimba babukire baba bapfuye abo bakobwa wenda bagize aniveriseri simbizi, ariko ntabwo nabimenye. Abandi batangabuhamya bamenye iby'aya makuru ndetse n'abandi bazi kapiteni barahamya ko habanje kubaho ubushyamirane ndetse n'imirwano yabanje kuba hagati yabo, akaba ibyo bishobora kuba byaviriyemo uyu musore witwa kapiteni gupfa. Nka saa 12 zibura nahamagaye n'abashinzwe umutekano bari abanyerondo b'umwuga, barambwira bati rero twumvishe amakuru kandi atari meza ngo hari umuntu waba wapfire ku gipangu hafi y'umuntu w'umutwara sibo witwa Ngenzi. Ntambwiye nti reka dahise ni umuntu umeze gute, ati natwe ntabwo tuyafashe neza ngo nahise mbaduka nza nirukanka ntimundine nkarabe mu maso. Maze gukaraba ubwo nahise nzamuka ndavuga ngo simvuga amakuru ntabasha kwibonera, nahise nza nayo mpita mpamagara ariko gitifu w'akagari. Ntambwiye nti yewe ntitwagushishyane, barambwiye ngo hari umuntu waba wapfire ku gipangu ruguru iriya, nteka nirukanka njye kureba. Mpageze mpasanga umugabo witwa Gerard ni umujyanama mu kagari kacu, ndamaze seshyano twagushe ni irihe. Ati rero ati nubwo hari abantu bigeze kurwana ariko uyu musore sinamubonyemo. Ati nahamagaye abanyerondo ngo baze batabare. Nyuma yabwo iperereza rimaze gukorwa tuza kubona umusore ngo inshuti ye nuko izina rye simbyibuka waba ngo barwanye. Ubwo rero muri make niba ariwe waba wamwishe sinzi, ariko njye amakuru twasanze nuko twasanze uwo muntu aharambitse tutazi uryahageze gusa yigeze kurwana ngo mbere ariko tumenye mu kanya hafi saa moya, kandi ikibazo cyabaye mu masaa 10 uko nabyumvise kuko se nari mpari. Ariko ejo bajya muri aniveriseri saa 11:30 n'ebyiri
ngiye kujya mu mudugudu banyuzeho hariya hepfo gatoya bavuga ko bagiye muri anniversaire y'abakobwa baba hepfo hano gatoya bashadia n'abandi bakobwa bahaba nyine bambaranya nyine bagenda ubwo rero mu kuva muri anniversaire niho numvise ko banyuze hano kuri hoteli ya Green Garden noneho basaba manager wabo ko bashyiriramo umuziki ndetse akabaha n'icyo kunywa ariko arabahakanira kubera ko batatangiriye hariya ngo bakomereze abona atabaha inzoga z'iyo saha cyangwa ashyira umuziki w'iyo saha arabareka baragenda ubwo rero nyuma niho habaye icyo kibazo mu by'ukuri njye ntabwo nahageze rero sinari mpari nanjye nje mu kanya nk'uko n'abandi bose mureba ahangaha bahari ibyo ndi kumva n'abandi nk'uko nanjye mbyumva n'abandi babyumva cyangwa se sinzi niba ari umuntu wari uhari numvise ko ari urugomo rwabayeho nyine ku basore bari bari kumwe n'abakobwa bikaba byatumye habaho urugomo rwo kurwana wenda hakaviramo n'impamvu y'urupfu ubusanzwe muri karitsiye utuyemo byajyaga bihaba cyangwa n'ubungubu bihabaye gusa oya ntabwo byajyaga bihaba uyu ni umudugudu mwiza cyane utuje w'intangarugero muri aka kagari kacu ka Ruhango n'umurenge wa Gisozi hari ahantu bajugunye kapiteni niho bamwice cyangwa bamwiciye ahantu bamujyana hariya ntabwo twabimenya baracyari mu iperereza turi kugenda tubona utuntu turaso mu nzira impande n'impande ubwo rero urumva ntitwamenya niba bamutsinze hariya cyangwa niba bamwiciye ahandi bakamushyira hariya ubwo natwe icyo polisi iratubwira nicyo turi buze kumenyaho umwanzuro w'aho yapfiriye aha niho umusore w'imyaka 25 uzwi ku izina rya kapiteni basanze yiciwe imbere y'urugo rwa Butera John aha ni mu kagari ka Ruhango mu mudugudu wa Murambi Ubuyobozi bw'akagari ka Ruhango buremeza ko nabwo bwamenye iby'urupfu rw'uyu musore bwemeza ko ubusanzwe aka gace kari gafite umutekano nk'ahandi hose umukozi ushinzwe iterambere n'imibereho myiza y'abaturage muri aka kagari niyo Twizera Vincent arasaba abaturage gutangira amakuru ku gihe ari hose ashobora kubaha umutekano muke mu rwego rwo gukumira icyaha kitaraba ni ukujya batangira amakuru ku gihe cyangwa se bakanatabarana ahantu habaye ikibazo abaturage wenda icyo nababwira ni ukujya batangira amakuru ku gihe cyangwa se bakanatabarana ahantu habaye ikibazo kuko niba habaye urupfu rw'umuntu rukamenyekana saa 12 ntekereza kuko biri kose aho byabereye hari mu ngo z'abantu kandi umuntu ajya gupfa yatabaje cyangwa se habanje kuba n'indi mirwano ariko noneho ibintu bikaza kumenyekana saa 12 icyabaye nuko nababwire ko buri wese yakagombye kujya atabara undi gihe yumvise hari ikibazo kibaye kidasanzwe yego murakoze namwe ubwo Flash TV yageraga ahasanzwe uyu murambo
abantu benshi bari bahuruye. Muri ako kanya urwego rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abakekwaho ubwicanyi. Ntambara Gakleo, Flash TV.